Umwana unzana hano. Ese wowe kuki uri umwana, ubundi baba baza kugusuramo ibiki? Baza kunsura. Nimba njyewe nose njye sindi mukuru, sinemerewe kugira chéri? Nimba chéri wanjye yaje kunsura. Ufite imyaka ingahe yemerewe kugira chéri? Iyo mfite yose we birakureba. Nasohoka ave hano. Ariko ntabwo baherukaga nkawe kakametero cyafashe. Brad, uyu nguyu ni inzu uzanye hano? Ese sinari nakubwiye ko mfite umushyitsi? Iki ngiki nicyo Mbese kizatuma mbwira mama ibi byose uba ukora hano. None se banza ikingara nyine, umushyitsi atanabibona ubundi. None se Mvaye muko. Ese hari ubwo mama Inzira ahari? yakuzanye hano aba ari igusubizayo. Ese ejo sinakwemereye ibiraha? Basi ndakugurira ibiraha nimugoroba. Ibiraha se by'iki? Ntabyo nshaka. Atari kare. Uyu mukobwa ntasubira aho avuye. Jyana uyu mukobwa aho mukuye, kwanza anijyane, wowe usigare hano. Basi twumvikane, sibyo? Twumvikane biki? Ibyo byose nagusabye nta na kimwe nshaka. Se sister, waretse kurakara. Ndeke kurakara ibiki, ko mama yatubwiye ko Okay, kwanza nta nubwo ngiye gusaba imbabazi. Aha si iwacu se? Ntasubira aho avuye. Ndabyanze noneho. Urabyanze Noneho ibiki? turareba none. Ndabibwira mama. Basi nyine reka basi reka nkubwire, sibyo? Mbwira ibiki? Uyu mukobwa ntasubira aho avuye. Nyine nta kundi reka. None se ubundi uramuzi? Banza unamusuhuze, unamubaze n'ukuntu yitwa. Musuhuze ibiki? Nyine ushaka ni uko agenda. Nagende. Kubera iki se? Nese agutwaye? Ushaka hano, mama yaratubwiye nta wundi ugomba kwinjira hano, yaturindishije urugo. Njye ntabwo mbyumva. Umushyitsi wanjye ni chéri wanjye, nese. Wamuherekeza ngo atahe, utamuherekeza, icya mbere ni uko ava hano akagenda, cyangwa mushaka ahandi mujya. Kandi hano ari mu rugo, okay. Aha se ni Ntacyo. mu rugo. Katwigira mu cyumba cyacu cyanjye. Icyumba cyanyu ibiki? Iyi nzu ni mama wayubakishije. Musohoke, nasohoke cyangwa musohokane. Afite uburenganzira mu rugo, mwumve. Ese njye ntabwo mfite? Yewe, Aga nanjye byanze. mfite uburenganzira bwo kuzana umushyitsi nshaka. Ariko yabyanze, ntabwo uri kumuhatira. Icyo mbere cyakubwiye ko na mama iwe ntawe uhari. Ese ko kanze ko twumvikana, njye nikakomeza gutya ndanagakubita. Oya, kumukubita si byo ngombwa. Ngwino wana wicara. Ibyo ni ibiki? Wari wabona hari umwana unzana hano? Ese wowe kuki uri umwana, ubundi baba baza kugusuramo ibiki? Baza kunsura. Nimba njyewe nose njye sindi mukuru, sinemerewe kugira chéri? Nimba chéri wanjye yaje kunsura. Ufite imyaka ingahe yemerewe kugira chéri? Iyo mfite yose we birakureba. Nasohoka ave hano. Sister wawe yabyanze. Ndakubwiye ngo uyu mukobwa nasohoke cyangwa mushaka hano. Kuramo inkweto ariko. Nagende cyangwa ngenze kubibwira mama hanze, mwicare hanze mushake mugire ibiki.